ubundi yagicoye Satani ava mu ijuru yashaka gusenga nawe akiri usoferi yaje kureba ngo uburyo Imana ihabwa icyubahiro amarayika bayiramya bagira gutava abangwa ariko wayigiye ntasengwa uwo mutima wamuzamutsemo ubundi niwe watumye yitwa Sekibi abasekibi rero Imana imwirukana kuko ntabwo ikiremwa cyasengwa Satani yamanutse mu isi azunguza iki agatoki wanze ko nsengwa mu ijuru ariko mu isi nzakoresha uko nshoboye ngire gute sengwe mpamvu rero yaje yicamo ibice bibiri hamwe kugira ngo atazahita amenyekana yerekana ko ari Sekibi yambara ikanzu y'umukara ariho akoranye n'ibikorwa by'umukara by'umwijima ubwicanyi ndengakamere n'ibikorwa byose by'intambara byose bibi cyane ahandi yakoze iki rero yambaye umwambaro w'umweru ntashaka kwitwa Satani ahubwo abashaka kwita Imana nk'ibyahishuwe urugero igitabo cy'ibyahishuwe na Yohana amatoloji y'abaporoso afite ukuntu bisobanura ay'abakatolika afite ukuntu bisobanura ay'abadive afite ukuntu bisobanura abayehova afite ukuntu bisobanura hari amajuru angahe kuko Imana kigiye ni yihe ifite ijuru umuntu aza kubera ngo ijuru rimeze gutya na gutya na gutya ntuzaryemere ntaga ijuru ry'Imana umuntu akubwira ngo agiye mu kuzimu kumeze gutya na gutya na gutya ntuzakwemere ariko gushuka ubu rero muhumure bana umushonje mugiye kurya sibyo bana muri kwiyahura mwikwiyahura bana umwanya n'ubuhanuzi mwana watandukanye nimuveyo uru Rwanda rugiye gutemba amata n'ubuki reka nongere nshimira abadukurikiye ku Isezerano TV turagarutse muri bya biganiro byacu ngira ngo turi kumwe n'abagabo b'Imana abantu maze kubamenya cyane Imana y'ukuri Imana y'ukuri Imana yego ngira ngo abantu barimo kugenda basobanukirwa twongeye kwishimira kubakira ku Isezerano TV turabashimiye namwe murakoze cyane tutarajya kure ntiriwe ntinda mu bintu byinshi cyane hari ibintu turimo tugenda tuganira ariko hari umukunzi wacu wambajije ikibazo nanjye numva ko ngomba kukibabaza yaramaje ngo ni ibiki umuntu ashobora kubona akabonera inyuma agahita abasha kubona ko icyo arimo cyangwa se icyo areba ari Imana y'iki gihe atari Imana y'ukuri uvuga ngo tugiye kureba ibintu bishobora kuranga Imana y'iki gihe atari bitandukanye n'Imana y'ukuri Imana y'iki gihe byo nyine twibutsa abantu babyumva ntibabisamire hejuru Imana y'iki gihe ni Satani wigize Imana asobanurwa mu Bakorino ba kabiri ibice 4 umurongo wa 3 n'uwa 4 aravuga ngo ubutumwa bwiza nibo butwikiye barimbuka abo Imana y'iki gihe yahumiye imitima kugira ngo umucyo w'ubutumwa bwiza utabatambikira rero y'iki gihe bivuga Imana y'isi rero kubera ko ari umwuka wabikoze wamwise Imana y'isi yamwise Imana y'isi kubera mission afite kuko yigize Imana agicoye ntago ari Imana kuko ubu ni Imana y'ikinyoma ariko kuko yigize Imana kandi bikarangira ari gusengwa Bibiliya yaravuze ngo ni Imana kuko ikinyoma na Yesu aza mu isi yabwiye wa mugore hari umugore yabwiye muri Yohana 4 ngo mwebweho musenga ikintu mutazi kandi yari mujya gute amwishyonguraho ngo twebweho ngo tuvoma ku mariba yaba yakubona icyo afite musenga ikintu mutazi icyo kiravuga basenga batazi rero nicyo yaje gusobanura muragisenga ko ntabwo mukize icyo kintu rero gisengwa ubundi yagicoye Satani ava mu ijuru yashaka gusenga nawe akiri usoferi yaje kureba ngo uburyo Imana ihabwa icyubahiro amarayika bayiramya bagira gutava abangwa ariko wayigiye ntasengwa uwo mutima wamuzamutsemo ubundi niwe watumye yitwa Sekibi abasekibi rero Imana imwirukana kuko ntabwo ikiremwa cyasengwa Satani yamanutse mu isi azunguza iki agatoki wanze ko nsengwa mu ijuru ariko mu isi nzakoresha uko nshoboye ngire gute sengwe ngira ngo nibwo mpamvu rero yaje yicamo ibice bibiri hamwe kugira ngo atazahita amenyekana yerekana ko ari Sekibi yambara ikanzu y'umukara ariho akoranye n'ibikorwa by'umukara by'umwijima ubwicanyi ndengakamere n'ibikorwa byose by'intambara byose bibi cyane ahandi yakoze iki rero yambaye umwambaro w'umweru ntashaka kwitwa Satani ahubwo abashaka kwita Imana ashaka kwitwa Imana rwose iyo urebye mu Batesalonika ba 2 ibice 4 haravuga ngo yicara mu rusengero akiyita Imana ngo akagerageza no kurukana iki ibindi bigirwa Imana byose uri kumva kugira ngo ujye gute yerekane ko ari Imana reka mbwira abantu bitonde mutinye ikintu cyatinyutse
gufesinga gusanga Yesu kigahangana Yesu umuremyi kikamubwira ngo dore buriya bwami bwose ni ubwanjye nupfukama ukajya gute ukandamya ukansenga njya kundabiguha buriya umutima we w'ukuri yararebye muri jimeri ziwe ati ubusanzwe isi yose irikundamya itanze none mbonye umuntu utari kundamya uyakomotse hehe kuko Daniel yaravuze 11:37 gutyo kumanuka hasi ngo abantu bamusenge batamuzi ngo ni Imana nabasokuza ngo tize bamenya bakayisenga batabizi kandi tukwiga origine yayo nuko agiye ikora n'ubu yagiye ishinga rimwe na rimwe ishaka kubaka ibihugu ikubaka uburyo isengwa ibaze yashyize ngo imigani mihimbano imvira nawe umugani muhimbano nk'umugani muhimbano w'abanyarwanda witwa umugani w'impanuka mitologie rwandaise utangiye uvuga ngo kera hariho habayeho Sebantu ari we Shyerezo Nkuba ashaka umugore witwa Gasani babingumba ABCD babyarana abana bikanje bya gihugu niko no muza bavuga muri Misiri kera habayeho umugabo witwa Sebantu akitwa Osiris ashaka umugore witwa Isis babyara umwana witwa nde witwa Horasi ushangwa na Yesu niko bavuga mu Bugereki kera habayeho umuntu akitwa Zeus nawe witwa Nkuba ashaka nibabyana gutyo urukumva nk'ibi bintu iyo abantu babyiga urangira hari gihe babyiga ngo nk'amateka ngo y'ibihugu ugasanga byababyaye ugasanga ngo byagize gute yose niya mirimo y'iki Imana kigiye twuma tuvuga ariko ni ikintu cyaje bitwara ni abantu bwonko bwabo n'imyemerere usanga niba Imana y'isi wa mugani usanga iba Imana y'isi ariko ni Imana y'ukuri umuremyi w'ukuri utipirata waremye byose waremye nicyo kigira icyo ngicyo arahari rero warubajije ngo mu by'ukuri iyo Mana izamenyekana gute ibiki byayigaragaza yes mbere na mbere nabyumva mu by'ukuri ni Imana ya fake dusomere kuri no bakabiri bice 11 no tuvuga ibirangasaza bakora bakabiri 11 uruhe murongo wanditse wa gatatu yego umurongo wa gatatu uravuga ngo ariko ndatinya yuko nkuko yanzoka yoheje Eva uburyarya bwayo ko ari nako intekerezo zanyu zayobywa mukareka gutungana no kubonera bya Kristo hanyuma kane ngo kuko iyo haje umuntu ubabwira Yesu wundi tutababwiye Yesu wundi tutababwiye mukakira undi mwuka mutakiriye mbere cyangwa ubundi butumwa mutemeye mumwihanganira mubikunze ariko je ko mutanyihanganira abantu bumve mbe na mbere nk'aha muri angahe Kristo uretse za mite tumaje kuvuga hano habonetsemo Yesu wundi mbe na mbere ari pirata sibyo ubwo se ibigaragaza ko yipirase ni ibihe nibyo tukunze kuvuga mbe na mbere ari pirata akigira Yesu Paul avuga ati bavandimwe hari umuntu witwa Yesu wundi hari Satani wigize Yesu wundi niyo turabye Yesu wundi birangira ari ubyaye antikristo antikristo ni systeme ya Satani yashyizeho yo kugira ngo asengwe mu izina rya Yesu bura systeme mbere ko umuntu yitwa umuntu uruzaza isi yose itegereje mbere mbere systeme kuko ba antikristo bishi cyane nkayo navuze ngo mwumvise ko ba antikristo bazaza already ni umunsi ba antikristo bariho dore bibaranga n'iki inyigisho zabo atende kwivuga rero icyo kintu cyitwa Yesu wundi iki kintu kiri muri Christianisme mu buryo buteye ubwoba abiga amateka neza amateka y'itorero iyo bize guhera mu kinyejana cya mbere kugeza mu cya gatatu itorero rifite gospel zifite ubutumwa bwiza bw'umwimerere wandi wa Kristo ari nabwo intumwa zabwirizaga ubutumwa buvuga ngo iki ese ubutumwa bwiza ari cyo mu by'ukuri ubwo bwo n'ubuhe Kyo dusomye abaroma 16:17 hava ngo ubutumwa bwiza ni imbaraga y'Imana ihesha uweze wese gukizwa ngo muri bwo butumwa nimo gukenuka kw'Imana kuri gute guhishuka ubutumwa bwiza buhishura gukenuka kw'Imana ni iki gukenuka kw'Imana kuvuga ngo umuntu amaze kuremwa yarangiritse burundu sibyo ibyagerageza gukora byose ni ubushwambagara bwuzubuza ibizinga
kugira ngo yongere guhagarara imbere y'Imana ari perfect atunganye yitwa umwana wanjye nuko abarwa gukenuka kwanjye nicyo birivuga ngo utigeze kumenya icyaha Abakorinto 2:5-21 Imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu kugira ngo muri we duhinduke gukenuka kw'Imana muri Kristo Yesu Imana yongeye guforoma umuntu imwambika gukenuka kwayo the gospel ubutumwa bwiza rero bwinjira neza mu cyo Kristo yakoze muri exchange yabayeho mwigwana ryakozwe ubwo utigeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu 100% natwe kugira ngo muri we duhinduke gukenuka kw'Imana uwo muntu wahindutse gukenuka kw'Imana rero aruzuye n'umwana w'Imana 100%. Ariko iyo Mana iki gihe ifata ibindi bintu byitwa ubutumwa ariko bitari byo. Buriya barumuvuga ngo abo batuzaniye ubwo butumwa aho si Imana iki gihe yari bashoreye ya niyo nkuko banabihamije. N'ikimenyimenyi ibyo batuzaniye so ubutumwa. N'ikimenyimenyi gendo wenda aho ngaho. Na declaration abayobozi bakuru bakoze bavuze ko koko ibyo twakiriye ntago byari ubutumwa bwiza. Iyo butumwa bwiza ntabwo jenoside ari kuba cyari gukunda. Ikintu cya mbere rero kiranga iyi Mana sibyo izana ubutumwa butari bwo. Message yayo ntago ibariyo. None kugira ngo umenye ubutumwa bwiza bwo kwino ubuhe ubw'ikinyoma n'ubuhe ugomba kubanza ukamenya iki ubw'ukuri. Message yo kwino yihe. Ese ko ariyo message reka ngube nk'akantu gatoya wewe tubyumva. Hariho nk'ibyahishuwe urugero igitabo cy'ibyahishuwe na Yohana. Amatoloji y'abaporoso afite ukuntu bisobanura. Ay'abakatolika afite ukuntu bisobanura. Ay'abadive afite ukuntu bisobanura. Abayehova afite ukuntu bisobanura. Hari amajuru angahe. Ese ibyo bibazo byavutse ryari? Wihangane kwita nsobanura characteristique bashaka kutazumva neza akanya ariko bazabyumva buke bukeya. Kugira ngo nkangi uvuze iyo umpanura imbere yanjye mpitamya ko ufite umwuka w'Imana iki gihe. Reka nkubwire umuvandi hari umwambwiye nkiri umusore atuzashaka uriya mukobwa namfite umukobwa inshuti yanjye nabonye uburyo nabonye nende mu bukwe sibyo bwawe nakubere marene ati ntabwo nabyeke ndi mwisi Imana yabanje njyana mu ijuru ati ubuhanuzi manuriwe ndi mu ijuru bwo ntabwo bujya buferinga na gato kandi ngo hano yaga hano bimwe namwe bigasohora ariko angezeho amvangirirwaho ati ura mukobwa n'utamushaka sinzongera guhanura iteka ryose uwo nguwo ni wawe nababwiye ugeze kwerekwa mu ijuru hari amazi agize gute atandukanye y'ibyondo y'ibyatsi y'ibishingwe ngo namazima bitewe n'iki n'iki icyo gihe yampanura yarakaye none size ukuntu akantu ko kumupinga kajemo nari maze kumenya ukuri sibyo nsa nkusetse ngo nguri gupinga Imana ngo ikugiye kabutindi utamushaka ngo nibuza ngo nushaka uzikubita ikuzimu uwo mukobwa w'inshuti yanjye banamuteye inda akiri umukobwa urubanza baruriciye hari n'ibintu byinshi cyane ndi kuvuga rero mbere na mbere reka nkubwire umuntu ashobora kuba atazi ubutumwa bwiza nk'uko ndi kuvuga abantu banyumve neza sibyo ariko ari mu murongo w'Imana hari bari batamye ubutumwa bwiza neza ariko mu murongo w'Imana ariko atarayimenya neza aho ngaho Imana igiye bakoresha reka ngurugire nk'umuntu umwe hari umwe witwa Korneliyo yari umwana mwiza afite umutima mwiza sibyo noneho bigenda bite Korneliyo ngo marayika aramugenderera marayika abwira Korneliyo aramusanga aramwishurira aramubwira ngo ibi ngibi wabonye byose tuma Petero hehe uri Yopa azaye gute azagusobanurira ibyo byose sibyo noneho Petero amaze kumva byageze gute amaze kumutumaho uzi ko Petero nawe ari marayika wabahuje wa marayika wabonekeye nde Korneliyo yagiye abonekera nde na Petero none byageze bite rero ngira ngo marayika amubwira yamubwiye ngo genda Petero utumira Petero araza kubwire ibigurisha agakiza muri make arakubwira ibigukizanya n'abawe bose kubera ko tugize gute ntabwo ukijijwe nibi ngiye bano babimenye kuba wagenderwa na marayika
hari biriya ngo ineza y'Imana ni iturereza kujya gute kwihana kuba warabonekewe ntabwo bivuze ko ukijijwe icyo kintu kirapfa kimenyekane nacyo bavaremo ako Fabriya cya gitabo cyitwa ijuru ni ryawe hano bakwiye kugishaka kiriya kirimo byo uriya Cornelio abantu baramuzi ntabwo Cornelio yakijijwe ariko yari umwana mwiza Imana irimo umutegura ngo imuhuze n'ijambo sibyo rero hari abantu b'Imana ndetse igivugisha bikumva iki gitabo icyo gikufasha niki nacyo gitabo nanditse ikintu kigufasha kiraguhumura uko Cornelio gute yahumuwe Cornelio abwiwe ngo genda tumo Petero aza kubwira ibitumukizwa nubwo nkubonekeye ntabwo ukijijwe ko gukizwa bisaba message iri genuine yande ya Kristo so rero buriya abantu benshi cyane ubwo ngo bakijijwe ntabwo bakijijwe ikintu cya mbere kiranga Imana kigirira haniri rero hari igihe Imana iki gihe iza ubyumve neza idashaka kwita irimbura mu buzima busanzwe ishaka kubarimbura ngo bijyane gihinomo abantu bajye kuri Rabagena Family TV ubu muri bino bihe turi kwigisha amategeko isomo ry'amategeko ririhe Imana yaze amategeko kubera umutima wayo yashaka kwereka umuntu ariko abantu bigisha amategeko nk'abashaka kuzana agakiza Bibiliya ikavuga ngo abantu bose biringira imirimo itegetswe n'amategeko bose n'iki n'ibivumbi kandi usanga mu madini bari kwigisha amategeko kugira ngo bajye gute bazajye mu ijuru Bibiliya ikavuga ngo hari ukundi Abaroma 3:21 hari ukundi gukenuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa n'iki n'amategeko bene abo rero n'ubuhanuzi bwabo bazana buri munsi y'amategeko naho harimo ikibazo kuki wigisha amategeko ngo abantu bakire gukenuka kuzana n'amategeko kandi ari gukenuka kw'Imana kwahishuwe guheshwa no kwizera Yesu Kristo biri different impamvu navuze ntabwo bahita babyumva ni ibintu birebire cyane bisangano biga ijambo ry'Imana reka nkubwire urugero nigeze guhura n'umuntu nagiye mu cyumba cyane ku Gisozi nagiye kubwirizayo n'umuntu wantumiye inshuti yanjye bati uzufasha abantu bacu bo mu cyumba bamenye ubutumwa bwiza ndagira ndigisha umunwa w'umuhanuzi arahaguruka ngo uyu muntu ngo yavangiwe ndimara yamunyeretse ngo nose ngo bavane ngo ntago muzi yuko ngo Dawidi ngo no mwesezerano ngo rishya ngo Yesu ngo no mu rya kera ahita avangirwa aho ngaho ndabana ntimureba kandi ngo wari umuhanuzi niwe ngo ari boss ngo control icyumba ngo rebe ko nayo ugira gute atajya kuvuga ngo Yesu ya kera ngo Dawidi ngo no murishya uri kumva wenda se Yesu yabashije kwa muri amasezerano abiri kuko mbere yuko apfa nawe yaje mu rya kera kugira ngo atubature none aboneka no murishya amaze kuzuka kuko igisezerano rya kera rangira ku musaraba irishya ritangira mu izuka none sasa icyo nimuvuga muvandimwe n'inyigisho ubwazo nacyo ni kindi ni ikindi byo uri kwigisha bitavuga nti ibyo bintu uri kwigisha abantu bura akamwereke ahantu nshaka kuzazana ku isezerano TV binyangamugayo basomye kino gitabo kandi ari abayobozi b'amadini akubwira ngo imyaka yose namaze nibazaga ngo nzahagarara imbere y'Imana gute inyemere nge mu ijuru niba mu ijuru bisaba ngo nta cyana cy'umuntu azaba afite ni gute nzahagarara imbere y'Imana ikanyemereka ngo jya mu ijuru ryanjye sanze nta cyaha na kimwe ufite ese ni ukweza buri kanya benshi bamaze gusoma kino gitabo bahishurirwa ikanzu tuzaba twambaye dukura muri Kristo ariko bwa butumwa bwiza ngo muri bwo nimo gukenuka kuva ku Mana gwishuka gukenuka rero umwambaro umwuka wacu w'imbere wambara imbere atuka turi perfect kankubwira kano gato wa muntu w'Imana ngitangira kuvuga nti ubuhanuzi bwa Magane na Nyirabiyoro ni kinyoma nimba ari nambwa ati ni ukuri dore ubuhanuzi bwa Magane hari hene yinje muri gereza hari inka zata amasehe kurompuwe niko tuvuga ngo ntabwo bizaba ari mu apotre ugeze kumbwira ngo ibya Magane byasohoye 90% hasigaye 10% niko tuvuga ko bitazasohora nje nafashe umurongo wo muri Yeremiya 23 gwera 38 kugeza kuri 40 havuga ngo ubuhanuzi ni buza sibyo buturutse ahandi mukavuga ngo nubwo Uwiteka mukabwakira ngo nzahita mbavaho kuko burya iyo wakiriye ijambo uba wakiriye nyiraryo
ubwo muzaba munyimuye nkuko no mu itangiriro icyaha Eva yakoze na Adamu nuko bimuye ijambo ry'Imana iyo yababwiye bimika iryane rya Satani kuko Satani yabwiye ngo Imana yarababeshye none bimuye ijambo ry'Imana bimika iryane rya Satani burya information wakirira kubyara nge nabwe ne kwabwira ibyo byose kuvaho byasohoreye nibyo muga byasohoye ibyo 10% muvuga ntago rizasohora kuko abana b'Imana twaravutse Bibiliya avuga ngo muri Ezekiyeli ngo nubwo umuntu yaba ari umwe agagara mu cyuho nakiza igihugu sibyo twari aho ngaho ndabereka uburyo bwagiye buferinga dutangiye guhagarara kamubwire twahagaze mu cyuho tuvuga ngo ubuhanuzi n'ubwa Satani ntago bugomba gusohora buriya tutangiye kunetreza ibi bintu no kwerekana ukuri tuvuga ngo enough is enough why kuki devil ushaka kurimbura u Rwanda abantu bagize gute barabona ntago bizashobora ntibizashoboka ariko abantu twaberetse ibimenyetso tureka amatariki byagomba gusoreraho amwe yatangiraga za 2003 andi za 2008 na 10 gutyo andi za 2012 na 10 na kangahe ubundi ngibya nyuma byaye gusura ngo 2016 2016 gutyo niko byavugaga kuko rwose pe hari n'abantu bahanurira bati ntabwo amatora ya 2017 azabaho ubuyobozi bw'igihugu bugihari ibyo rwose byaje amaze kurangira mu bantu sasa ndavuga ntegewe giye kuko nzi neza ko ari Imana ikigenda yizi uburyo yitwikira umuco uburyo yitwikira idini ntabwo bizaba n'ubu ngo abantu badura kabatesha n'ukuri kw'Imana twari tuzi ko ubuhanuzi ari ukuvuga mu ndimi uri umuhanuzi kuko uri umuhanuzi w'Uwiteka kuko ibintu twarabitinyaga natwe twahanaga tuvuga ngo bizasora byanze bikunze none wa mugani iteki byaraferinze n'ikije biraferinga nuwo twavuga ngo bizasoreramo ari we mwami nyine urakigera gatondo ahindurwa yari itahiye yaragiye amaze gutaha bwo nyuma amatora meza kuva 2017 iyo urabikegeranyo cy'igihugu kimaze gukora muri manda y'umukuru w'igihugu ibintu bikomeye biremere cyane ntago bizaba ari ntabwo ikimana ndi kuvuga ngo icyo cyuka cyakuri mu Rwanda cyacuritse n'amateka yacu nikiveho u Rwanda rurabagirane mumenye rwa Rwanda n'uruhe nkuko cyakigano cy'ubushize navuze ndi gusona Edeni muri Edeni na harimo n'ibishaka gutuza umuntu mushyashya ufite ubutware ufite ubushobozi ufite ubuzima bushya ibyo turi kuvuga rero hari inyigisho ikindera ubuhanuzi rero wese nibwo nagira ngo mvuga avuze iby'ubuhanuzi ubundi hari ibintu bigaragaza ubuhanuzi buturutse ku Mana y'ukuri kuko ni nabwo bwisha abantu ubwo buhanuzi noneho ubwo buhanuzi buri mu bakore ntuba mbere 14 umurongo wa 3 ubuhanuzi bw'ukuri buravuga ngo ari kuhanura we abwira abantu ibyo kubungura cyo ni cyambere kubungura nibyo kubahugura ni cya kabiri hanyuma icya gatatu nibyo kubahumuriza urumva ubuhanuzi bugomba kungura guhugura no guhumuriza noneho rero iyo urebye iyo ugeze mu nsengero muri iki gihe usanga ubuhanuzi ari ubuhahamura abantu intambara irabaye abantu barapfuye barashize ahangaha bagiye gupfa 2 bya gatatu ibiki ibyo bintu ari byo intambara igiye kuba ibiki ibintu nk'ibyo noneho ikindi kibabaje n'abantu batazi buryo ubundi hari ubuyobozi busanzwe bw'igihugu ariko hakaba n'ubuyobozi bwo mu mwuka burya mu mwuka iyo hari ibibazo nibyo bigira impact kuri ubu buzima busanzwe rero niba hariya bahanuye ibintu by'intambara by'iki nibo bateza n'ibi bibazo bisanzwe rero ubundi ubuhanuzi ubwo buhanuzi buhamura ubwo buhanuzi bw'intambara ubwo buhanuzi n'ubw'Imana y'iki reka noneho turebe ubuhanuzi hari ubuhanuzi noneho ubwo busa nkaho bugezweho reka mvuge ngo bugezweho usanga bari guhanura amamodoka amazu meza za visa kujya hanze ubwo nta kibazo bufite urabona yasomye mu Kinyarwanda ariko nko mu Cyongereza bavugamo ibintu bavuga ari amateme bavuga ibintu bitatu icyambere bavugamo edification kuva nukuba ku muntu inside akaba umunyabwenge bwa bwenge bw'umwuka wera ikindi ni exaltation exaltation na comfort hari kuba ku muntu no kumuhumuriza uri kumva ubuhanuzi
buriya abahanuzi bw'inuza rero bw'amazu n'iki n'iki buriya abantu bawutaho umwanya kenshi cyane buba mu mana y'iki gihe y'ubwesikuru. Uri kumva hari ngo imana izakuha ibi n'ibi izaguha n'ibi n'ibi n'ibi. Uri kumva ari ibintu byo kugira ngo gusa umuntu agwize icyo nawe ku giti cye atanayibonye. Mu birabyo rimwe na rimwe ushobora kubishima kuko umuntu ari kwenkarejinga abantu kugira ngo badacika intege bataniheba ari nka hope ari kubaha hope. Ariko ikibazo nuko abenshi cyane babizanamo ubwesikoro bakabeshya abantu. Uri kumva ikindi buriya abahanuzi bwa ibitangaza ubonye ibitangaza ubonye iki Imana ni nyabitangaza. Reka nabwira abantu mu by'ukuri ibitangaza dusa nk'ibyo tubona muri no minsi ntabwo ari ibitangaza mu by'ukuri. Abantu nibatuze gakeya bagiye kuri ibitangaza. Igitangaza ni iki? Igitangaza ni iki? Ugi hari ikirema gihaguruke gitahe kimaze imyaka kizwe abantu kuko icyo twubyutse Imana yavuze nde kuvuga Imana y'ukuri. Imana y'ukuri yivuze ubyutse no kugwisha ukuri kose no kumenya identity yacu haba mu Rwanda no muri Kristo ibintu bibiri bagiye kubona ibyo bitangaza by'Imana mu by'ukuri nibihe. So rero mu by'ukuri ibyo kuvuga ngo ubonye akanyaka nge nabita rimwe na rimwe nko guhumuriza abantu. Ikibazo gikomeye no kwazamo iyo escroquerie bakarya utuntu twabo bakagira gute. Ikindi kandi nicyo nakubwiye nk'umuntu twawe yatuka Imana bwa mbere na mbere wananye inspire twaye umuntu uri gutuka Imana avuga ngo Imana yamubeshye ngo izamukora uko bwiza. Ukumva none ari ibintu biza ngo bimeze nk'ubwo buhanuzi nabyo bikorompa ubwonko bw'abantu. Ariho wumvise harimo abana b'abasore ubu ngubu batagize icyo bigejejeho ngo Imana ngo izabaha ngo amazu y'Inyarutarama ngo intambara imaze kuba. Ibyo kwizeza abantu bitangaza bidafite aho bishingiye na gatoya. Njyewe nizera ko Imana ari nyabitangaza pe. Imana ifite imbaraga ariko Imana ivuze nano rero ukangubwire mu bavandimwe ntago bizorohera abantu. Hari abantu batazi IQ z'abantu mwuka ubundi IQ ni consent intellectuelle byibura kuko analize y'uwo muntu ukubwiye. Hano bafite IQ ziri hasi cyane cyumubwiye cyose yose itembere uwo muntu w'icyo gihe namufasha nk'abantu wenda se bakurikira iyo twiga Imana kigiye ni yihe ifite ijuru. Umuntu aza kuvuga ngo ijuru rimeze gutya na gutya na gutya ntuzaryemere ntaga ijuru ry'Imana. Umuntu akubwira ngo agiye mu kuzimu kumeze gutya na gutya na gutya ntuzakwemere ariko gushuka. Umuntu naza kubwira search message ubutumwa bumeze gutya na gutya ntuzabwemere. Byibura kugira ngo umuntu ahite abantu banyumve neza kugira ngo umuntu ahite yigobotura Imana iki gihe nibyivuga byabe gusa ngo ugire amasomo wiga mwe namwe amwe namwe byibura usomye nk'igitabo wayamenya iki cyo ugisomye yose iyo mwisi yose wawayimenye. Ariko byibura nk'ubu ngubu reka ngubwire nk'urugero muvandi abantu bakurikirana abajyana Family TV bari kumbwira ngo banyoze tu video turi guhana ngo mu mwaka utaha ngo agiye kuza inzara wikomeye iki ngo agiye kuza ngo intambara. Ukumva barabwa ati kuva twamenye Imana iki gihe nk'ibi ngibi nari kubicikira hehe. Ese mu by'ukuri umutima w'Imana ni ukwishisha abantu inzara. Hari nk'umwe rero ngo ariko rero ngo Imana ngo ivuga nibibi ngo mu isezerano rya kera ngo Imana ituma ngo Ezekiyeli. Hari umuntu umwe agize kumira ngo mugiye ngo Ezekiyeli ngo sinya mvuga ibyiza Imana namwe gushisa amaguru. Iyo uvuze ngo gushisa amaguru rero ubwo ngubwo Imana kwanga ibije gushaka imbago. Mbonye ufite imbago nta kindi nta nsinzi uracika. Kandi iyo mbuto iyo yakiriye uracika koko. Hari umuntu umwe twiye kuganira w'umusirikare mwiza ari kumbwira uburyo yikijije abantu nk'abo ngabo. Yambwira ati ibyo uvuga no kuri. Rimwe twatije kujya ku rugamba. Noneho umuntu arambwira umuhanuzi w'umukobwa wa undi washiririye arambwira ati mbonye utagaruka. Ati yikora kwijipo arirahira ati mbonye utagaruka. Umusirikare arambwira ngo naye nahise ndeba hirya gutya ndagaruka navuga ngo Imana nambwiye ngo nzagaruka amahoro. Ati icyo nakoze nabibuye ikiyambuto ye nagiye ku rugamba abantu benshi cyane barapfuye genda garuka. Kubera iki iyo satara kubera ngo mbonye uhomba mbonye ukabyemera buryo ugomba kwituba ati mbonye Imana imbwe ahubwo ngo ngiye kuzamuka cyane iryo nifuye rya shitani. Ati mbonye iduka rya urifunze uratashye ujye umubwira ati ahubwo ati nanjye mbonye iryo ngiryo nifuye rya satani bambe ishyari rya satani ati mbonye ahubwo nzamuka inshuro igihumbi. Kuko Zaburi 103 turavuga ngo abamarayika ni abakozi bakora ijambo twatuye n'abadayimoni ni abakozi bapurika ijambo ryatuwe negatifu. Iyo ijambo ryatuwe negatifu
abantu barakubitika nibyo Imana yabwiye abantu muri ya Yeremiya 23 nimuvuga ngo Uwiteka ngo yavuze kandi atavuze mu gihugu cyanyu n'umujyi wanyu bizamwara ngo iteka ryose ariko nimuvuga ati ntabwo uri Imana y'ukuri uri Satani uribuka umukuru w'igihugu ugeze kwivuga n'umwana wari umubajije ni itorero ryahozaga urubyiruko mpuzamahanga babana bavuye hanze babaza ati nyakubahwa perezida bamubaza ibintu byinshi cyane ariko tubwiza ukuri ibintu by'ubuhanuzi bivuga wiki urumva ni ibintu byinshi n'umwana muri za diaspora perezida bati nanjye rwose bajya banza kumbwira ibyo ngibyo bakaza bakambwira ariko naje kumenya yuko ibyo bavuga yaje kuba ati kuki Imana itajye mbwira itanyibwirira uretse ko mbizire iranamubwira y'ukuri wewe ni mpamvu bya bintu abasha kubisikaninga akabishyira kubita ku ruhande aravuga ngo yaravuze ngo naje kugenzura ati mbere ko mbana perezida tibajyaga baza kumbwira maze kuba perezida w'ibintu ibindi nk'iyo speech naje kureka muri cyo gitabo umva ijambo ry'umukuru w'igihugu ntwara kwivuga ariko naje kugenzura nsanga abantu ngo nababeshi nabanyabinyoma niko je kuvuga ati abantu burabo nababeshi naje kubimenya ko naje kubatahura yuko ari abanyabinyoma so rero urumva mu by'ukuri abantu bakwiye kujya bakwiye kujijuka burandashimira nka Katolika ikintu yakoze ejo bundi cyiza yaje kugenzura ubuhanuzi bw'intwarane ziraza Mariya zimwe zateraga ku rugo rw'umukuru w'igihugu mu byo n'ibyo amagane birasohoye burya nicyo yavugaga nta kindi ngo birasohoye ibintu bibi cyane udakwiye ntasubiramo nonaha ariko ni message yindi nyine y'intambara y'imfu n'ibiki ngo uvuyeho ibintu nk'ibyo byose ako Katolika ejo yakoze iki yari itandukanije rura navuze ntako se nandi madini yavuze ngo twitandukanije n'indagu n'ubuhanuzi bwa magana n'abanyabiyo uzi babikoze abantu bose bari no mu mashyamba bataha uretse ko n'ubu tuvugana hano bari kugenda bataha kuba twatangiye kuvuga bakati ibyo nibyo byanshutse nibyo byanyobeje so nicyo twavugaga ubwo buhanuzi n'ubuhanuzi bwica butandukanye n'ubuhanuzi bwedifiya bwubaka bafana kuko nk'ubwo umuntu avuga ati mu by'ukuri nkimara kumva ubutumwa bwanyu urugo rwanjye turatuje kuko nanjye nari kujya ngendera kuri evangeliste runaka ejo bundi watandukanye n'abana be barindwi Imana yamubwiye ngo nibatandukane none mu mafoto bameze neza bararyoshye ati nari nzi ko ari iki nari nzi ko Imana y'ukuri nta mana yakuvana mu bana bawe bangahe ngo ugiye gushakana n'undi wundi umugabo wawe ashobora kuba afite karagiteri zitari nziza ushobora guhura n'umuntu sibyo ushobora guhura n'umuntu mu by'ukuri wa mugani yifite iziri karagiteri bikanga guhura da mukamana atandukana birashoboka pe nubwo atari byo birivuga kuko iyo mwabaye umwe ariko hari n'abantu nzi neza bibanira mu mahoro iyo Mana iki gihe kazi kayute ikabatandukanya rero bavandimwe abantu bakwiye kwiga ijambo ry'Imana ry'ibanze rituma bahumuka kuko hari message ihumura umuntu mbe na mbere ariko nabashitse igitabo kitwijuru ryawe kubesha bari guhumuka bizabafasha ndabona abantu bakwiye kubanza hari ibintu tugomba kubanza hari amahame y'ingenzi mumaze kumenya kugira ngo nuhura nayo nk'ubu jewe urumva jewe nimba nahuye niyafashe igihugu cyose guhera 2010 turwana n'inyagwa jewe nkubwiza ukuri igihugu kimaze kubohoka igihugu cyarabohotse abakozi b'Imana bamwe barabohotse kuko hari n'abantu bashinze amadini yo kuzasoza ibyo bintu hano bagiye hanze ngo bazabisohoze ngo bazaze nyuma hari abana nzibura urubyiruko bagiye mu mitwe yitwa gisirikare kugira ngo bazasoze ibi bintu babarokore babandi bateye mu kirigi baje baririmba Imana yabwiye ngo ndakibahaye iyo Mana mu by'ukuri nihe bavandimwe akantu gato rero nongereho rero murabona bariya bavuga ngo ibingibi ngo byarasohoye nk'abyo mwavuze amase kuri rompuwe ihene yinjiye muri gereza byarasohoye kuki ibindi bitazasohora mu by'ukuri amaze kubisobanura iyo ijambo rije ukaryemera riraba ni nayo mpamvu ibyo bimwe byagiye bisohora ariko noneho hari bitasohoye kandi noneho iyo Imana y'ukuri yavuze ibyivuze byose birasohora noneho biriya byavuzwe byose ntibyasohoye kuko tumaze kuvuga ko uriya mwami oya n'ikindi bakumva neza yatanze rero niba ibintu byaravuzwe bikagezaho uwo mwami ngo azaza akicara mu gihugu bahite bamenya ko bari abantu babivuze ari Imana y'iki reka tubaye n'abantu assurance ni ukuri tujya gutangira iyi campaign bari kumvuga kuko twatangiye vuga butumwa mu buryo budasanzwe twagiye ku maradiyo twandika ibitabo twakoze amaseminari ubu tuvugana dufite ishimwe rikomeye
kuko 2019 twageze n'amahirwe yo kwicara n'abayobozi bakuru b'amadini mu Rwanda. Minisiteri yacu yabiteguye tucana bose hafi ya bose, harimo za testimoni z'abayobozi bakuru bakomeye. Mu by'ukuri muvande Imana imaze kudukoresha bikomeye, barabyumva. Tutangiye Imana yatubwiye ngo ikimenyetso cy'uko ibyo mabwira ukuri, abantu bose bari inyuma y'uyu murongo w'umukara w'Imana iki gihe mu gihe bazatsindwa, bazajya baferinga. N'umuntu umukuza yuzaho yari afite position nziza mu gihugu, muzamuna uburyo atayikuza. Kandi koko genda bazi bagiye bashukwa na birabiri bose ubari hasi. Ikindi baravuga ngo kuva iki gihe ngiye gupromotinga u Rwanda, sibyo? Ibibi byose bazategeza ku Rwanda bazabibura, babone promotion ku Rwanda. Ikindi babwiye ibyo bavuga ntago bizaba. Imana banje kweza imitima yacu natwe dushyira mu ntuzo, kuko naje ntakubeshya mbere najyaga mbyemera ko bizasohora. Twaga dusenga ku ishuri tukabyerekwa, hajye batubwira ngo ntago tuzangiza mu cya gatatu yiga segonderi. Cyo gihe abana benshi baratsinzwe, tuzi ngo ntago tuzangiza amasomo, benshi baratsindwa. Dufite ibisebe. Imana agiye kunyoza kugira ngo ariko icyo gitabo buriya ngiye wagira ngo nige huye nayo, kuko yaranyatatse mu mashuri, iranyataka mu busore bwanjye ingene ejo hazaza. Ariko Imana iransanga irambwa ngo iri kira kintu kimaze imyaka gihumanya amadini, gihumanya abantu, gihumanya n'igihugu. Burya n'Imana iki gihe ngirishe u Rwanda cyandika urutabo rungana nka kuriya. Ariko bavandimwe birayo ntago bizasohora. Ubu umwuka wera ari guhishura u Rwanda rushya, n'aya masezerano mye mwumva azahishuka mu cyitwa ubyutse. U Rwanda ugiye kwakamo umuriro w'ubutumwa bwiza, ahubwo Satani kubarangaza, muve muri ako karangaza baze mu murongo mushya, kuko umuriro w'ubutumwa bwiza utazabakarega. Erega hamwageze guhanura ngo ejo nk'iki gihe, kandi hari mu nzara, hari muri krize, ejo nk'iki gihe indengo yifiza bigoye nibi. Umuntu umwami yegamiraga ati ibyo byashoboka biti. Ariko comment imwe nabonyeho nyuma y'ikiganiro twatanze bushize, ngo Edeni ngo mu Rwanda, ngo reba ngo inzara iriho, ngo reba ngo ubusambanyi bwuzuye inanga, none ngo uruvuga ngo turi muri Edeni. Reka nkubwire, izi zose ni consequences z'imyaka tumaze turi mu mwijima. Buriya tuzavuga n'uburyo u Rwanda noneho rwaje kwerezwa no kwegurwa Kristo bikoze n'umwami. Uwo mwami niwe ntwari yonyine w'u Rwanda. Dufite amasezerano menshi cyane, nubwo Satani agiye gute asenya, hari n'ibindi byinshi cyane dufite biri positive. Ubu rero muhumure bantu mushonje mugiye kurya, sibyo? Bari muri kwiyahura, mwikwiyahura. Bantu mwarebejwe n'ubuhanuzi mwana watandukanye, nimuveyo. Uru Rwanda rugiye gutemba amata n'ubuki. Imana yavuze ngo nta ntambara zongeye ko muri iki gihugu, ngo intwaro bazazicwa amasuka, imihoro yatemaga abantu bagiye kwicwa amasuka bahinge. Hari ijambo ntuzabusinge yigeze kuvuga uriya ntumwa rubanda na ministre w'ubutabera, numva arahanuye. Yavuze ngo minsi iri imbere ngo aya magereza ngo azahinduka amahoteli. Ndabona iyo speech bazambwiye nyibereke mu nzo birahari, ngo aya magereza mureba azahinduka amahoteli. Ndabasha icyo kintu nushaka ubuhubutse je ndyakire nk'ijambo rivuye ku mwuka wera, kuko genda bizi. Rero bavandimwe abantu nibasige icyuka cy'Imana iki gihe. Ariko mbwira abantu nibajye kuri abajyana Family TV, nk'Imana iki gihe batangira kuyumva amasomo ayisobanura neza n'iki bazagenda bamenya. Abatabishoboye rero ababishoboye bagure n'ibitabo. Ikindi ababishaka rero banaduhamagare, twemera kubasura, twemera kubaganiriza, twemera no kubasengera. Nimba ari ikintu cyakuboshye giturutse kuri ibyo byose, hari nk'umwana w'umukobwa twahuye baramaze kumwima ijuru. Icyumba cyose agiyemo ngo nta juru azabona, icyo cyose agiyemo uko yakuyemo inda. Imana ngo ijuru yaravuze ngo ryaramukarabye, ryamuciye umurongo. Twahuriye hari i Kanombe, ni ahantu nagiye kubwiriza, yari igunze we abayicaye mu nguni. Umuhanuzi wese uje umwuka ukahita umuzaho, nta juru ufite, ngo wakoze icyo kitabarirwa. Bavandimwe, isomo ryo gutuka umwuka wera ntabwo ukuramo inda. Ukuramo inda ni ibyaha nk'ibindi, ni ikintu kibi, ntabwo uri kuyipromotinga. Ariko umwana w'umukobwa maze kwigisha yazutse mureba, nanjye Imana yambwiye ngo urazura umuntu uri hariya wapfuye mu mwuka arongera abaho. Ubu umwana w'umukobwa mwiza ufite future nziza, ntiyakongera kujya muri ibyo ngibyo, ariko byibura afite ubugingo buhoraho. None ibaze impamvu yarihebye, nuko abantu batandukanye bamuhuriragaho, kumbe Satani yamwituniye ngo azamurimbure. Niyo mvuga rero tujye dukora na counseling abantu basa nk'abihebye badafite ibyiringiro, turabaganiriza bakamenya yuko burya hariho ubuzima muri Kristo, harimo ubuzima kandi n'umwami w'ubugingo. Yababona gute umuntu bakeneye?
umuntu dukeneye rero yaduhamagara kuri nimero igendanwa yanjye iba no kuri WhatsApp 0785 655 4820 0785 655 4820 yanjye ni 078 078 307 39 83. wambuze wamuhamagara cyangwa se twese dushaka watubona. Iki gitabo watwanditse kindi cyo ijuru ryawe cyo kirahari. Iki kirahari cyane ku bwinshi rwose, kuri ADP birahari no ku Caritas birahari. Iki gitabo ngira ngo kuri ADP bakikibona baza ngo musimwe by'abanyabuntu ngo byaje ndabona maze mu gisome. Noneho rero baragisoma basanga mu by'ukuri ibyo bibwiraga ntago ari byo, uretse ko n'abanyabuntu abaryo babumva nabi. Amugani yaki muvomete cy'abanyabuntu nabo kirukura ndi madega cyitwaje ubuntu nabyo sibyo, ariko igitabo kiguha ijuru kikakujya n'umwana w'Imana w'ukuri ubasha guhagarara tsinda Imana y'iki gihe. Reka nshimira abari badukurikiye kandi bashimire mwemeye kuduha umwanya nanone kugira ngo dukomeze dutange za nyigisho twemereye abantu babashe gusobanukirwa Imana y'ukuri n'Imana y'iki gihe. Ntekereza ko umuntu wabashije wari wabajije cya kibazo nibura hari ibyo abasha gusobanukirwa, ariko agomba kuzabanza gusobanukirwa Imana y'ukuri kugira ngo abashe gusobanukirwa neza Imana y'iki gihe. Hari azagenda amenya gake gake, kandi nakunze Isezerano TV rwose. Twabemeye kuzagera tuza tukafata nk'isaha tukavugaho gipande kugeza igihe noneho abantu bazahagarara mu masezerano atari amahuri. Ariko uko amasezerano y'amahuri burya abantu bafite burya ugategeza ibintu ugasanga bikubyariye amahuri, aho kugira ngo bagire amasezerano azabyara inkoko nziza. So rero mu by'ukuri kandi natwe turabakunda n'ubwitange mufite n'uburyo mushaka kugira ngo abakristo n'abanyarwanda muri rusange bamenye ukuri. Kuri namwe umurimo wanyu turabashimira ku Isezerano TV. Yego.